ni mwebwe hiwanya rwanda imboga mbizavuye mu nkono ngiyo iyo mana dusengira kome ni mana itabura guseruka imboga mbizavuye mu nkono ikibazo cyambere ni ibyiyumviro mufite nk'abafana bimeze gute nyuma yo kubona ubuyobozi bushya tutari twajyaho nakire gute mwembaze ubuyobozi bushya se wabubonye ahubwo uvuga ati ibyishimo dufite ahubwo nkatwe imboga mbizavuye mu nkono umwanzi twara mukize iyo umaze kwamaze iyo jambo gusa urimbaze nyine nibaze nyine nawe urazizi uracu umwe mu kinyarwanda ngo urishe umuroza akakumara kubana nawe urabyumva umurozi niwe use uje hano kumara iki ntuzi ibyatubayeho ndabanza nkashimira leta y'igihugu nkashimira abanyarwanda bose nkashimira na papa wacu afandi wacu kandi bacu mu kinyarwanda wo ntambwe ijya simu ntanucimbwe ishaje impamvu mu Rwanda tugira umutekano dufite abayobozi beza nkashimira perezida wacu Paul w'igihugu Paul Kagame duhagaze ahangaha igana undi mu Rwanda akunzwe n'ibitatu kiza ni gatolika ishaka ni FPL uranura musaza nawe uramunzu kijyana musaza wacu Paul Kagame tujye mu biri technique rwa rutabura hari umusaza uri gushyirwa mu majwi ko ashobora kuba perezida wa Rayon Sports bwana Uwayezu Jean Fidèle ku giti cyawe wari umuzi nari muzi se we wamutoye we uno gutara amakuru nge ndashaka mwanjye rwa rutabura nge ntabwo ndi umufana ndi umukunzi ndi n'umufana ndashaka umuntu ushwaye ngo twatsinda kandi resipe ntidushaka bamwe y'amatiko baza batubeshya beshya nk'uwo muntu we batweye sada tubeshya beshya wiga imishinga umuntu arakubeshya ngo yahinze igitoki wasohoye igitoki utarahinze utarateye insina ya ndabanza nkashima imana nkashima igihugu cyacu n'abanyarwanda n'abakunda resipe ushobora kwanga resipe kandi resipe ari byiza kuko ikugezaho urajyaho wese icyo ushaka njyewe ni mwiza mwashwanya guza rujugiro nkajya mukubita umunwa mana iki ushaka ko yaza gukemura noneho kitakemuye imbere ku bayobozi bagiye bakora kwanga twe icyo dushaka badufashe nka mayibobo bagira gute kwa kuntu umuyobozi wazo akajyaho resipe igire deresi igira ibarizwa tugira ibiro nk'ubu nkanjye nagiye naguze nyabyondo nagiye nyabyondo sadata araza aba ngo yavuze ngo agikuye tujyana ngo zakabuga ngo n'ahandi hose no mu bishanga umuyobozi wese uzaho tumushyigikire tumutengabo mu bitugu dushwanyaguze reka ngewe ntabwo natsingwa nape ngo nsingwe na kivuge ngo ngende ibumana ahubwo ngende nanapfa turashaka umuntu ukora ibyiza byo mu Rwanda dushwanyaguze ega Rayon Sports uko ubona abasaza bafashe igihugu ni uko na Rayon Sports imeze nk'uko ngo twashwanyaguze mambo vipi iko byawa uyu munsi muri mu byishimo ewa ni byishimo bimeze neza kuko icya mbere nk'inkuru nziza tumaze kumva hano kuri Remigo Hotel wa Jean Fidèle Uwayezu urumva ko ari sawa cyane ibyo aribyo byose nubwo wenda bitaraba official nya official neza ariko turizera neza ko ibyishimo bishobora gutaha mu banyarwanda bose bavuga ko uyu munsi wakiriye mute nyuma y'amezi umunani igihugu kiri muri corona twagize ibihe bibi nk'igihugu ariko Rayon Sports nabyo yagize ibihe bikomeye bitewe n'ubuyobozi mwari mufite uyu munsi oya nkanjye nkunda mace nk'umukunzi wa Rayon Sports cyangwa se nk'umuhuriga wa Rayon Sports ushanzwe wisiga amarange ngiye mba nifuza ko ikipe ya Rayon Sports yatera imbere nkaba mbona ishobora kuba yakubita amakipe n'ubwo n'ubundi yari isanzwe yakubita ariko ikaba yakomera ku buryo burenze nk'izi zarahiri nk'izi za tupisa amaze imena za sima na za yanga ikipe yacu icyo tuba twifuza ko ishobora kuba yamera neza ikarenga urwego ruruta rwa East Africa ikagenda ikagera nko kuri za rwego kuko niba twebwe ubuyobozi bwari buyoboye icyo gihe niba bwarageze ku muri kimwe cya kane mu matsinda bikageramo turifuza ko byibura ikipe yacu yagira ubukungu ikareka ya madeni ariko igakomeza ariko urebye muri ano mezi ya corona ndetse na nyuma na mbere ya corona ubonaga ko ikipe wagira ngo igiye mu cyiciro cya gatatu byari bibaje cyane ku bakunzi ba Rayon Sports ubonaga ko rwose byanze bikunze igiye kurembuka watangiye gufanira Rayon Sports kiri ikirinda ni mu burengerazuba bw'igihugu nyuma muzi Kigali ibihe byiza yagiyicamo n'ibihe bibi ntabwo ari ibihe gusa ariko tuvuga ko ibihe ari byo bibihe bibi reka nkubwize ukuri Garafre nkubwije ukuri nibwo bamenye nabona Rayon Sports mbona ahantu abafana bahanganye bameze nka wajya ngo ni imitwe y'amashyaka twebwe ntabwo Rayon Sports igira amashyaka urumva ni ikipe y'abanyarwanda urumva niyo mpamvu irangwa n'urukundo ariko aho twari tugeze tubona abantu bahanganye umwe ari aha ngaha undi ari aha ngaha bimeze nk'amashyaka byari bibaje cyane twebwe twagiye tugira ibihe bibi ubundi nta kipe idatsindwa nta n'ikipe idatsinda ariko aho twari tugeze aho umwanzi ashaka aho tubona ibikona bitwishima hejuru
nabyo n'ese ubundi ubu urebye aho ikipe yarigeze yari imeze nabi ariko noneho twatangajwe no kuvuga ngo twebwe turi inyeshyamba ugafata abakunzi ba Rayon Sports ukabita inyeshyamba icyo twebwe twifuza ku buzi bushya yaba ari kuri ubu ngubu bugiye kujyaho icyo dushaka bagira umurongo icyo bita strictire urumva umurongo muzima umirongo migari uvuga ati niba uri president aho rwego rwa president niba ni umunda match uruwe rwa rutoro y'abangu bandi bo hasi ukabumenya inzego zawe ariko noneho umusanzu wawe ukawutanga ariko ikipe igakomeza igatera imbere n'umureya hari wose twari twarababaye ubu ngubu twabonye ibyishimo icyo twifuza nuko batuzanira umurongo mwiza impinduka nziza ariko zituma dutera imbere nkuko twari duhoze tumeze neza icyo tumufasha nk'abakunzi ba Rayon Sports n'ubundi twari tumaze zimaze kuba fan club nyinshi urumva niba zimaze kugera kuri 40 bashaka uburyo 45 zirenga ni ukuvuga ngo dushaka ko igihugu cyose buri mureyi uwo ari wese kuko dufite miliyoni zirenga esheshatu mu banyarwanda bakunda Rayon Sports n'abari hanze bagira umurongo niba ufite icyo ushaka kugeza ku ikipe nicyo ari cyo dushaka agira umurongo muzima buri umwe wese n'igishaka cyagiceye kijana na wa wundi wo mu cyaro uyikunda itsinda hari umuntu kunywera agacupa akavuga ati ikipe yanjye ndayikunda nacyo giceye kijana kigero kigero neza ku mutuzo Eyo ni wowe dukunda na indi chipe yanza ku mutima Eyo reyo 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 ora ni manu butwari nitsinzi oreyo oreyo reyo ntago Jean Fidèle yabifata ibibazo byose byo muri reyo natwe turahari turamaboko ye ruhande rwe naze ugakora iminduka ikintu nashimira cyo ndashimira komite y'inziba cyo kuko ibyo yadukoreye byo ni yari iminsi mike iminsi 30 baravunitse bana bagabo yaba murenzi yaba Tadeo twagira Yezu yaba Hilary barakoze kandi bano bagabo na n'umuntu namwe muri abanyamakuru nta wakekaga ko nibura inteko rusange umunsi yakaba twari tuzi ko wenda RGB nayo izagaruka bigavuga ngo tuhagaritse Rayon Sports kugira ngo mwana nayo gukora ibyo twabatumye ariko nshimire ino komite y'inziba cyo ntitujye turimbuka uyu munyuru w'igare ni hujyo shirayo nitwa Nyamasheke ninjye mutoka mbari ni ijambo ry'igiswahili wenda ahantu nturukana urabumva nitwa mutoka mbari ninjye Nyamasheke oze garafre ngereka ngo izukure kuba ari umunye Nyanza umuntu utazi wa Nyanza yakumenyera kuki mu mwambaro wa Nyanza niki niteze kuri ubu buyobozi niki mugiye kubufasha okay garafre ku giti cyanjye wenda kuba nitwa ngo wa Nyanza nabushobozi ifite bwo kuyobora Rayon Sports nanye ngo niyamamaze ndi muba kwitwa mu banyamuryango wa Rayon Sports bayobora ariko nabushobozi ifite ahubwo ugiyeho ngewe icyo musaba uko nagiye Tanzania nkajya Kenya nkajya na Burundi nani hirya hino ubwo urabyibuka twurira indege aho twari tugeze twari turenze igihugu cyo mu Rwanda tuvukamo tujya guhangana n'ibihugu byo muri Afurika sibyo twashaka kwenda kuzana igikombe nibwo bitabonetse ko twagarukiye mwarabonye twagezwe na muvunyi ngewe umuyobozi igiyeho naga ari ngewe umugezaho turenzaho twageze aho twageze tuharenge niyo yanagera ariko arengeho niyo yanagera bitewe n'igihe bamuhaye ubwa kabiri akarenga akatuzanira wenda imikanda irenze iby'ingenzi munyana twasoze ikiganiro uvuga ngo urasaba iki wo hejuru okay ngewe cyo musaba ni byinshi twamusaba okay buretse ngewe cyo musaba ndashaka tuzambere na Sadat yo kwiyemeza ibintu atazakora ahubwo yemeza ibyo azakora twebwe tumwunganira naguce no no nituma kumwunganira binane tuvuga ngo ni ibingibi nawe uri umunyamakuru ukurikirana siporo y'u Rwanda nakoye kazi gategereje umuyobozi mushyashya ugiye kubara Rayon Sports umuyobozi wa Rayon Sports ikintu kimutegereje cyane ubona ko basa nkaho batakaye bahugiye mu bintu byo twakita nk'amatiku andi makipe yari yubatse nubwo yenda ejo bongereye igihe cyo kugura no kugurisha ariko urebye ku isoko ubona abakinnyi basa nkaho bagenda bashirayo ubona ko bigoye kuba wakubaka ugendeye ku banyarwanda cyane cyane kuba niba nizeye no kuba bakunye abanyamahanga bikaba byarabaye bitaragiye mu bikorwa nako Rayon Sports izagorwa n'abakinnyi cyane ko abakinnyi bayo bari beza benshi bayicitse ni kimwe mu bintu bizagora umuyobozi ugiye kujyaho no guhuza impande zasaga nk'izatandukanye nibyo bintu bibiri kubaka ekipe ndetse no kujya guhuza abakinnyi icyo zitondera cyambere nuko icyambere azitondera nukumenya kubika ibanga nkuko babigenje
akamenya ngo ibintu byo muri Rayon Sports kimwe mu bintu byatumye bifata umwa agaciro bitagakwiriye kuba binafata ni ukubera ko buri kamwe kose kajyaga hanze kubika amakuru muri Rayon Sports nicyo kintu cya mbere ikindi ni ukugerageza kugisha inama kugisha inama niba ari komite igakora ibintu byose hamwe muri rusange kugira ngo babikore babyizeho apana kuvuga ngo umwe ngo niwe muyobozi wa byose.